Ni iki ntakora? Ahubwo se ukora iki? Nkora iki se bazi? Pfukama. Mana yanjye, ubanza filime nyinshi wirirwa ureba arizo zituma uza kunkinira comedy. Ngo noneho ushaka muri zimwe umaze iminsi ureba arizo tuganiraho, kuko njye numva nawe nta muntu ufite ubwenge bwo kuganira none turi kuganira ibyo twarebye muri filime. Ariko wabaye iki muri iki gitondo? Ese nimba umugore wawe ntuzajya umbyukiriza ku giti? Aha, nuba wamubaye ushobora no kuzashiduka ahubwo ngo utahiye ubukwe. Cyangwa ntashye ubwawe. Byose birashoboka. Okay, basi kurinda nimba ari ikibazo wagize umbwire tugikemure kugira nawe umubano wacu umere neza. Mu buzima bwanjye ukurikije ibibazo nanyuzemo n'ibyo nkomeje kunyuramo, iyo urebye ubona ugiye kuzabuzamo nk'umuntu ugiye kugira ngo unyibagize ibyo nyuramo, cyangwa ugiye kuzaza ahubwo nk'umuntu ugiye kunyongerera agahinda n'intimba. Ese mu by'ukuri ubona ari njye ikibazo cyangwa ni wowe ikibazo? Urankunda se koko? Uko wavuga kose, uko byagenda kose, narakwakiriye. Keretse wowe ubwawe ufata umwanzuro wo kumbwira ngo mvira mu buzima, naho ubundi ndahari. Oh, ndahari. N'iryo jambo ryonyine? Yes. Mvira mu buzima. Ntabwo mvuyemo, abunzanyemo si ko nje gukina. Ngiyo nakunze ndomba nafashe. Ahantu nenda kujya uzanshyira he? Hari igihe njya mbona rwose, hari igihe njya nkeka ko ari njye udafunze neza, ariko hari igihe mba mbona nawe ujegera. Ni ukuri kose, kuko nyine se nk'ubu kuva twatangirana nawe twaganiriye iki?